Niko sikovi, ngo umugabo utakubita umuswagege w'umugore ngo bagomba kumurega. Bagomba kumurega ku rukiko. Ahita ugenda nawe wibeshya, umuntu akakurega kutamurongora se. Ah, neza, ku buryo umuntu kutamurongora bigize ikirego. Aro uyu munsi kubera ko navutse, abantu mwumva ibyo navuze bitemewe, ari amahano, muvuge muti yari umwana wakoraga amahano. Ni umwana wateshagujwe. Ihi, ni umwana w'igitambambuga, dore navutse none. Hoya sikovu, utanjijisha, abanza usubize ibyo nakubajije. Umuntu asigaye arega undi kutamukubitira umuswagege? Cyane. Ibyo se bigize icyaha? Oya. Bigize impamvu zituma umucamanza asangwa ikirego cyakwakirwa. Niko dore imbogo, ngo wowe iki? Yewe, nongere nkubwire ngo mugane wa mariyoneri, imbwa z'abapasitoro zitagira ofisi zibarizwamo, zikaba zitagira urusengero, zikaba zitarimitswe ngo zirahire. Ntizikakugira iki? Ntizikandorekeho. Niko pasite, ngo kandi iki? Kandi ikindi kintu nabwira dore imbogo ni ikihe? Atanagarukiye aho ngaho. Vuba aha bidatinze araza gukora iki? Vuba bidatinze ariho umwuka wo gukenyuka. Gasubiremo ako kantu. Vuba bidatinze ariho umwuka wo gukenyuka. Ngaho vava, si wumva? Ubona papa yakenyuka kuko mwabivuze? Hoya, ariko nimba umupasiteri avuze Imana yamubwiye. Kiwerewere, niba ukizi uzakibwire ngo vava yaravuze ngo ntabwo azakenyuka kuko wabivuze. Yewe nyagasani. Uzakibwire ngo vava yavuze ko atazakenyuka kuko wabivuze. Mbere yuko dukomeza, ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe. Ariko vava, nk'ubu nk'umugabo wawe muzashaka namutse ari wa mupasiteri? Umugabo se nyabaki? Umugabo nyabaki? Uriya ni umugabo nyabaki? Imbwa y'umugabo gusa. Uriya mukobwa yavuze ngo iki? Uriya mukobwa yaravuze ati hari abagabo, hari n'imbwa muramugendaho. Yavuze ukuri. Ubu uvuze yuko uriya mupasiteri ari imbwa? Atari imbwa se kiriya ni igiki? Nibura n'imbwa iramoka, abantu bakamenya ko abajura baje. Ndabahamagara, ariko nyina wa Yezu waragowe we. Niko madango, ndi iki? Uri umugabo ugiye kureba umupira, uri umusore, ngaho urukwahagira, ukwahagizwa n'ibidafite umumaro. Ngo ndebe iki? Reba inyungu ufite muri Manchester cyangwa uri mati hi, hi, ugasanga uri guhiga nk'umusambi kuri televiziyo uko batera umupira, hi, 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 Ngo batera umupira umuntu akajya ahiga ngo iki? Hi, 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 hi. Banza wibaze ngo Barcelona ndi kwahagirira baranzi, ibatsinda hari akantu baramarira. Niko gasuku, ngo iki? So guys, murabizi nari naravuze nti ntago nzongera kujya nsobeka abantu mbahereza ubusundi bwa ba nyina. Ubu n'isya zabibaye ubwoya. Gasubiremo ako kantu. Ubu n'isya zabibaye ubwoya. Ubarisha iki? Mbarisha ingutiya za ba nyina n'ibindi n'ibindi. Wari waravuze ngo iki? Nari naravuze nti ibyo bintu rwose mbigeneye gusa interahamwe n'ibigarasha n'undi wari wese ushobora kuba yakwizana muri uwo mwandiko. Nese kuri kwidekarara kuri ayo magambo yose, uragira ngo bigende gute? Ndagira ngo mbasabe umuswera nyine yo agashino ka nyina bita Bosco Empire. Toka mu izina rya Yesu! Ariko gasuku, ntiwari uvuze ko wihari? Ngaho arimo arakora iki? Aho arimo arabundabunda mu gihugu cya Uganda. Mwese mwarabibonye ko uyu muswera nyina yarengereye. None uragira ngo tubigenze gute? Ndagira ngo mumbwire mukeneye ko tumukopita episode zingahe. Naje meze neza cyane kandi muri mood, ndi mu mavuta, ndagaswera mama. Yakiguhaye se? Mumbwire ngo ni episode zingahe mukeneye ko umuswera nyina muhereza. Ubundi uhite werekeza he? Ubundi mpite nerekeza Uganda tariki 10 na zingahe gutya, nanamubereke kuri kamera. Kuri kamera se akora iki? Mufite gashino ka nyina arimo asubira mu byererwa vuba. Bitwaye iki se? Ikintu nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe, bakadorodaninga ibintu mba nashizeho. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Wa, byiza cyane, kuraje, kuraje. Mbona.